Yes, nanone ngo ikaze umukunzi wacu uzarimo kudukurikira umunsi ku munsi, reka nkubwire ngo uruhagaciro maze kanda subscribe nawe utarabikora kubikora kugira ngo tujye tubana mu nguru n'ibiganiro byacu bya buri munsi bitambuka ngaha kuri Magic TV. Nanone reka turebera hamwe amakuru adasanzwe tugezeho none nuko umutwe M23 waba uhuye n'uruva gusenya nyuma yuko wafashe agace ka Rubayo na agace gakize ku mabuye y'agaciro harimo ubwoko bwa Korota ndetse n'ubundi bwoko bwe butandukanye, dore ko aka gace karimo amabuye y'ubwoko burenga 80 ubwo M23 ubwo yagwanaga n'igisirikare cya FARDC cyangwa se igisirikare cya Kongo n'ubundi yaje kuba itsinda abambari ba Kongo cyangwa se izingabo za Kongo imaze kuzitsinda yahise ijya mu akara gace ka Rubaya ndetse n'abasirikare ba M23 batangira kuba bacukura amabuye y'agaciro. Ibi byose rero ntago byaje kubahira, dore ko FARDC mu gitondo cyo kuri wa gatatu tariki ya mbere z'ukwezi kwa gatanu 2024 ubwo ibintu byakomeje kugenda no biba bibi cyane, dore ko ingabo za FARDC cyangwa se izi ngabo z'igihugu cya Kongo nono zaje zariye Karungu. Ubu ngubu imirwano irakomeje ndetse imirwano imaze kugwamo batari bake. Byose turaza kubikubwira gatanu kandi dore ko dufite abantu bari kuturebera mu gihugu cya Kongo, turaza kubabwira abamaze kugwa kwa rura rugamba, tuzi kubabwira se M23 yabigeze FARDC igiye kwisubiza kara gace cyangwa se M23 n'ubundi igiye gukomeza gukubita ibangura kugira ngo irebe ko kara gace yakagumana. Byose turaza kubirebera hamwe gatanu ku kandi. Andi makuru turaza kurebera hamwe nuko noneho Perezida Felix Antoine Tshisekedi we umva ibintu amaze kubigira ibye cyangwa se ibintu amaze kubishyira mu maboko yiwe, ni nyuma yuko noneho atangaje yuko agiye kujya hemba iriya mitwe yitwaje intwaro iba mu gihugu cya Kongo. Ni imitwe myinshi itandukanye, ni imitwe y'iterabwoba. Ubu Perezida Felix Antoine Tshisekedi yaje kuba asohora ingengo y'imari hara mu gihugu cya Kongo kujya ihemba iriya mitwe yitwaje intwaro. Turazi kubabwira ese nangahe bahembwa, ese umushahara wa buri mukozi cyangwa se wa buri mutwe uzajya uhembwa angahe, cyangwa se ese buri mukozi w'umutwe azajya ahembwa angahe. Byose turaza kubirebera hamwe gatanu ku kandi. Gusa andi makuru turaza kwerekezaho nuko Perezida Felix Antoine Tshisekedi na mugenzi we Perezida Evariste Ndayishimiye bo nabarwanyi cyane, ariko ibintu byabo bakomeje kugenda babishyira mu maboko yabo. Ni nyuma yuko bakomeje gutangaza amagambo atari meza yuko bagomba gutera igihugu cy'u Rwanda. Byose rero baje kuba babishyira mu bikorwa, bashinga umutwe witwara gisirikare, dore ko ari umutwe udasanzwe. Baje kuba bawita izina bita Exfar kugira ngo bakomeze kugenda bahirika ubutegetsi bw'igihugu cy'u Rwanda. Bahaye ibishoboka byose ab'intwaro za gisirikare ndetse n'inifomo n'ibindi bikoresho byose bitandukanye byo kwifashisha ku rugamba. Ubu ngubu uyu mutwe waje kuba ubihabwa. Turaza kubabwira ese ni bande bawugiyemo, ese nabaye basirikare bawurimo, ese ufite izihe mbaraga, ese ugiye gukora ibiki. Byose turaza kubibabwira gatanu kandi. Gusa ku byo ugiye gukora nuko ugiye guhita utera igihugu cy'u Rwanda nk'uko n'ubundi Perezida Evariste Ndayishimiye na mugenzi we Perezida Felix Antoine Tshisekedi bakomeza kugenda babitangaza. Ndagushimira rero wakanze subscribe nawe utarabikora kubikora kugira ngo tujye turabana mu nkuru n'ibiganiro byacu bya buri munsi bitambuka ngaha kuri Magic TV, dore ko iyi ariyo channel wasangaho amakuru yizewe kandi yanyayo. Ni nayo mpamvu tugomba kuguhereza ibyiza gusa kugira ngo ukomeze kwigenda nawe ugubwa neza. N'ibyo byose bamaze kubikora, ndakwinginze ukoreshe ku bantu bawe kugira ngo nawe cyangwa se nabo babone ibyo warebye, dore ko ntabwo wakwiherena inkuru wenyine, ahubwo ugomba kwigasangiza abagenzi bawe kugira ngo nabo bayibone gatanu ku kandi. Byose niba warangije kubikora, reka nkuhereze ikaze muri aya makuru ku buryo burambuye. Yes, nguko nari maze kubikubwira rero mu gihugu cya Kongo ibintu bikomeje kugenda bitugerana. Ni nyuma yuko M23 ifashe agace ka Rubaya. Aka gace n'agace gakungahaye ku mabuye y'agaciro ku buryo butandukanye. N'amabuye ari mu bwoko bwa Korota, Kasekereti ndandi mabuye agiye atandukanye, dore ko hariyo amabuye ari mu bwoko arenga 80. Ingabo za M23 ubwo zari zikambitse mu duce tugiye dutandukanye twa Mushaki. Ubu ngubu FARDC ku munsi w'ejo zaje kuba zibatera aho bari dero birangira M23 ibirukangije ibageza mu akara gace ka Rubaya, dore ko ariho havugiye urusasu rukomeye cyane ndetse abaturage bamwe bagenda bahunga ku buryo butandukanye. Ibi byose rero byatumye M23 yirukana igisirikare cya Kongo ndetse inica n'abarwanyi bagiye batandukanye. Ubwo yicaga ingabo za leta zigera kuri 67, yica abawazarendo bagera kuri 45 ndetse n'abasirikare baturutse mu gihugu cy'u Burundi bagera kuri 32. Abo bose nabo umutwe M23 waje kuba wivugana kugira ngo ufate kara gace ka Rubaya. Gusa FARDC nayo yakomeje kugenda ifite umujinya ushoboka wose mwinshi, uvuga ukubitira agatoki kandi uvuga yuko n'ubundi ishobora kuza gufata kara gace cyangwa se kuza kongera gutera M23 kugira ngo ibe yava mu kara gace
karimo ubukungu bukomeye cyane mu gihugu cya Kongo. Ubwo rero iyo FARDC ifite umujinya nibwo bishe n'umwana w'imyaka 12 bamukubise inkoni kabisa aza kuba ashira mu mwuka. Ibikorwa rero bya bunyamaswa izi ngabo za Kongo zakomeje gukora n'ubundi byakomeje no kuri uyu munsi wo kwa gatatu tariki ya mbere z'ukwezi kwa gatanu 2024 ubwo bateraga nono M23 aho yari ikambitse ahangaha n'ahandi mu gace ka Rubaya, dore ko abarwanya ba M23 bo abenshi bahise bikira mu binombe bajya kwishukura amabuye y'agaciro, bamwe bajya mu masimu n'abandi bajya gutunda imicanga hejuru. Ubwo M23 rero yafataga kano gace n'ubundi bari batangiye kugenda bacukura amabuye y'agaciro gatanu kandi gusa ntago byaje kubahira kuko ku isaha y'isa 2 z'igitondo ubu ngubu baje kuba bahasukwaho ibisasu by'umuriro bikomeye cyane, dore ko ari ibisasu birimo n'indege z'intambara zigiye zitandukanye. Ubu ngubu rero baje urugamba rurakambitse, dore ko ubu ngubu M23 iri kugwana itanzitse, dore ko igisirikare cya Kongo nacyo kiri kugenda kibakubita inshuro. Ese turi kwibaza ese ni M23 irakomeza kwisubiza icyubahiro cyayo cyangwa se FARDC iraza kuba ikora ibidasanzwe cyangwa se ikora comeback izinyuma kugira ngo irebe ko yafata kara gace karubaye, dore ko ari agace gakomeye cyane kandi ari agace gafite amabuye y'agaciro. Ubu ngubu rero urugamba rurakomeje, dore ko abasirikare benshi bamaze kuhagwa. Turaza kubakusanyiriza imibare yabo, gusa ibigaragara cyangwa se ibimaze gutangazwa nuko abasirikare bagera kuri 42 ba FARDC nabo bamaze kuba bitaba Imana. Gusa abawazenda bamaze kutubwira yuko ari abasirikare 6 bamaze kwitaba Imana. Ibi byose rero n'abantu bari gukomeza kugenda bagwa mwarura rugamba ku buryo bukomeye cyane, nibakomeze kwihangana nako abandi bakomeza urugamba rwawe kugira ngo nyine barebe ko barutsinda. Andi makuru twababwiye ko turagarukaho nuko no mu President Evariste Ndayishimiye ndetse na mugenzi we Perezida Felix Antoine Tshisekedi we bakomeje kugenda bagirana ibiganiro byiza bigiye bitandukanye ndetse banakorana ibikorwa remezo bigiye bitandukanye nyuma yuko bagiye bashinze umutwe witwara gisirikare wo kurwanya ubutegetsi bw'igihugu cy'u Rwanda ubita XFAR. Uyu mutwe rero urimo abasirikari b'abacancuro b'abanyaromania ndetse n'abandi basirikare bagiye batandukanye abamo baturutse mu gihugu cy'u Burundi, aba FDLR bose bagiye babahuriza hamwe bahereza ibikoresho bya gisirikare kandi bahise basinya yuko bagomba guhita batera igihugu cy'u Rwanda bakimara kubona ibikoresho byabo bya gisirikare, dore ko aba basirikare babahaye umushara w'umurengera cyangwa se umushara udasanzwe. Byose rero abasirikare b'uyu mutwe washinzwe na Perezida Felix Antoine Tshisekedi ndetse na mugenzi Evariste Ndayishimiye ubu ngubu watangiye akazi kawo. Ubwo rero ibintu bikomeje kugenda bijya mu buryo bubi cyane ku gihugu cy'u Rwanda, kuko aba perezida bombi cyangwa se ibihugu bikikije igihugu cy'u Rwanda bikomeje kugenda bicura imigambi idasanzwe yo gutera igihugu cy'u Rwanda. Andi makuru twababwiye ko turi buze kugarukaho nuko hariya muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo nubwo muri burasirazuba bwa Kongo ibintu bikomeje kugorana, ni nako imitwe yitwaje intwaro cyangwa se yitwara gisirikare yo ikambitse ari nyinshi. Imitwe idasanzwe rero ikambitse hariya ni ngumutwe wa Ituri, nawe murabuzi ukorera hariya mu gihugu cya Kongo by'umwihariko muri NAF Kongo muri ibyo ngibyo kabisa. Uyu mutwe wa Ituri n'ubundi nawe leta ya Kongo cyangwa se igisirikare cya Kongo cyangwa se Perezida Felix Antoine Tshisekedi dore ko ari ukuriye kino gisirikare cya Kongo cyangwa se ari umugabo mukuru w'ingabo z'igihugu cya Kongo, yaje kuba ashyiraho umushara w'umurengera kugira ngo ajya ahemba abasirikare cyangwa se izi ngabo z'imitwe yitwaje intwaro yitwara gisirikare. Yaje kuba ashyiraho amafaranga n'ikirere nuko buri musirikare agiye kujya ahembwa 22,000 by'amadolari y'Amerika kugira ngo akomeze akora akazi ke neza. Ariko yavuze yuko by'umwihariko barabawazarino ndetse na FDLR bitewe nuko bakomeje kugenda bafasha leta ya Kongo cyangwa se izi ngabo za FARDC kurwanya umutwe M23. Bavuze yuko baraza kuyakuba kabiri, ni ukuvuga ngo buri musirikare wa wazarendo cyangwa FDLR agiye kujya ahembwa 44,000 by'amadolari y'Amerika, dore ko yavuze yuko amafaranga yo hari amafaranga kandi n'ubwatsi, nayo mpamvu wahisemo gukorana nawe n'ubundi ntacyo azabura ahubwo azarya ahage. Byose rero byakomeje kugenda bigorana, ni nako byakomeje kugenda bitera imyigaragambyo ikomeye cyane mu gihugu cya Kongo, bituma abaturage bamwe na bamwe birara mu mihanda ku buryo butandukanye, bavuga yuko leta ya Kongo itangiye gukoresha ububasha ifite mu nyungu zayo ku giti cyayo runaka kandi ngo yarananiwe gukemura ikibazo kirara mu burasirazuba bwa Kongo. Nanone reka mbashimire mwe twabanye muri aya makuru, namabwira yuko reka insubikira ahangaho ubwo ndaza kuba nkomerezaho mu kanya gatoya, dore ko hisemo gukurikira Magic TV n'ubundi nta kinazabura. Ndakwinginze wowe utarakanda subscribe nawe kubikora, nawe utarabikora kubikora kugira ngo tujye tubana mu nkuru n'ibiganiro byacu bya buri munsi bitambuka ngaha kuri Magic TV. Ndabashimira.